turabashuhuje tubifuriza kugira ibihe byiza abakunzi ba Connection TV mwese aho muri mu byo muri gukora byose mbifurije komeza guhirwa abari mu Rwanda abari hanze yarwo ubwo no kuvuga abari muri Afrika y'Uburasirazuba sinabura ko bariho mpera mwese ndabashuhuje mwumva ikinyarwanda abari hanze Afrika mwese rero mudukurikira mwese mukomeze mugire ibihe byiza mbashimiye mbikuye ku mutima kuba mudahwema kubana na Connection TV nitwa Uwiringimana Patience muri studio nicaranye na Angelique Hatangimana umunyamakuru w'Umuseke akaba anadufasha gusesengura amakuru yo muri aka karere u Rwanda ruherereyemo tugiye kuganira ku ngingo zirimo ziravugwa muri aka karere n'ubundi mu makuru turareba ku bijyanye n'uruzinduko nyakubahwa Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa afite mu gihugu cy'Ubugande ibi bibaye nyuma yuko asuye igihugu cy'u Rwanda yari yaje kwifatanya n'u Rwanda mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ariko uko gusura igihugu cy'Ubugande biteganyijwe mu minsi iri imbere nabyo bifite icyo bisobanuye turaza kureba ku myigaragambyo yakozwe n'abagore b'abasirikare muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko n'abasirikare bafite abagore bafite abagabo bari ku rugamba bigaragambije basaba yuko bahabwa imishahara kuki badahembwa ese nibo gusa turaza kubirebaho nabyo hanyuma abagize uruhare mu bwicanyi twabivuzeho mu makuru yacu y'ubushize ubwicanyi bwabereye hari igoma basabwe guhabwa igihano cy'urupfu babisabwe nyine nyuma yuko hari abantu bagera mu 10 niba ntibeshye bapfuye mu gihe cy'iminsi ibiri ikurikirana Angelique Hatangimana rero ngo hayikaze muri studio za Connection TV tuganire dufasha abantu gusobanukirwa no kumenya amakuru arimo kuvugwa murakoze cyane Uwiringimana Patience ndetse n'abakurikiye Connection TV mwese ndabasuhuje yego urakoze rero Angelique nguhikaze ndumva reka duhere ku inkuru mbona irimo abakuru irimo abakuru b'ibihugu ndumva arimo abantu bakuru navuga byamaze kumenyekana yuko president wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa ku itariki ndumva ni 15 afite gusura igihugu cy'Ubugande hari abantu bahise babihuza bati avuye mu Rwanda burya amakuru yabaye rero ntabwo abantu bajye babura kugira ibyo bavuga avuye mu Rwanda ageze bahise bafungura ambasade cyangwa se ambasade irongera afunguwe muri Afrika y'Epfo y'u Rwanda agiye kujya mu Bugande ni kenshi twumvise tukunda kumva abavuga yuko M23 Kongo bibazo ifite Ubugande baba buri ku ruhande rwa M23 Ubugande n'u Rwanda ngo bifite ukuntu bidahuza cyangwa se babiri ku ruhande rwa Repubulika nanirwa M23 ibi byose rero bihuye nuko agiye gusura igihugu cy'Ubugande Angelique Hatangimana ibi urabivugaho iki by'uruzinduko wenda turaza kugera twinjira ku ngingo zo gusura icyo gihugu nuko biteganyijwe ariko twabanje no kubivugaho bo icyo nabivugaho nuko nange na ayo makuru nayabonye hari hashize igihe gitoya koko Cyril Ramaphosa avuye mu Rwanda ndetse nafunguye ambasade y'u Rwanda muri Afrika y'Epfo yari imaze igihe kinini cyane ifunze ntabwo yafunzwe ahubwo ba ambasaderi bari ibihugu byombi byari byarirukanye ba ambasaderi harashije igihe kinini cyane rero ku ruruzunduko ndabona ari inkuru nziza n'ibinyamakuru byo muri Uganda ndabona byagiye bibyandikaho ni inkuru nziza kuko buriya nubwo Uganda na Afrika y'Epfo atari bagiranye ikibazo mu bijyanye n'umubano ariko iyo umuntu agiranye ibibazo n'inshuti yawe nawe hari uburyo utangira kumwishisha rero ikindi nuko Uganda nayo ni umwe mu baturanyi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuba igihugu nka Afrika y'Epfo cyahazana ingabo muri buriya buryo zajemo ziriya za SADC nabyo byateye kwibaza igihugu cya Uganda kuko iyo umuntu aje gushyigikira abantu barimo barwana inyuma y'inzu yawe byanga byakunda iyo batakubwiye ugomba akenshi ugira amakenga cyangwa ukagira impungenge rero nkeka ko mu bishobora kuba bigiye kumuzana muri Uganda harimo uko gutanga ibisobanuro ku bijyanye na position Afrika y'Epfo yari ifite cyangwa se ifite ubu ngubu ku bibazo birimo bibera mu burasirazuba bwa Congo kuko ugiye kureba Perezida Museveni ni umwe mu bakuru b'ibihugu bafite inararibonye muri aka karere
kandi nawe yagiye agaragaza umurongo we cyane ko ari umwe mu bashyigikiye ko ubutegetsi bwa Congo Kinshasa bwakumvikana n'inyeshyamba za M23 bakaba babaha uburenganzira byo yita uburenganzira barimo basaba we yaravuze ati ikibazo cyabo kiroroshye birasaba gusa leta ya Congo kubumva ikabaha ibyo barimo basaba ikindi nuko Afrika yepfo nk'igihugu gikomeye gikeneye amasoko ubwo deja kizeye ko ubwo gishyize ibintu mu buryo n'u Rwanda isoko ry'u Rwanda riri garanti buriya ni isoko rya Uganda na handi hantu urumva nta akenshi ugire uburyo ibicuruzwa bigenda ibyinshi biva muri uyu muhoro hagati muri Tanzania ariko no mu muhoro wa ruguru wa Uganda hari byinshi bihava rero ndabona mu bigenza Ramaphosa harimo gushimangira umubano n'igihugu cya Uganda ariko mu byukuri no kumenya neza kongera gusesengura ikibazo cy'umutekano n'amahoro muri aka karere ntibigutangaze avuye muri Uganda ukumva agiye muri Tanzania cyangwa se wenda kubera ko muri Tanzania hani Kigali hari na perezida wa Tanzania Madame Samia Suluhu Hassan ntibigutangaze wenda ahisemo kujya mu Burundi ariko mu Burundi naho razi ko mbere agishyigikiye intambara muri Namibia yahahuriye na perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ubwo rero ashobora kujya muri Kenya nahakumva ibyo kuboko Congo ishyira mu majwi igihugu cya Kenya ko cyashyigikiye ishingwa ry'iri huriro Alliance Fleuve Congo ryashingiwe muri Kenya ngira ngo abantu barabyibuka ni na incident diplomatique byateje rero ndabona uruzinduko rwa Cyril Ramaphosa nta kindi rugamije uretse kuba rwavuga ku bibazo by'umutekano muri aka karere by'umwihariko ibyo mu rasazuba bwa Congo ariko no kureba uburyo nyina Afrika y'epfo yakongera ikagira umubano mwiza n'aka karere ka Afrika burasirazuba ibyo uvuga mu byukuri ni ibintu byumvikana aho wende kindi nakongeraho kiri mu bitekerezo byanjye nange nuko urabona hashize igihe ibi bihugu bya byigize SADC ndetse na East Africa ubwayo harimo harajemo iki kintu kimeze nka nkuruntu kugeza nubwo nyakwa president wa Republika y'u Rwanda yigeze kubivuga ejo bundi ubwo aganiraga na Jeune Afrique avuga ati imyitwarire imikorere ya Félix Tshisekedi president wa Republika ya Demokarasi ya Congo ubwayo ishobora kuba yarema ibibazo hagati y'ibihugu ndetse n'abantu ku giti cyabo akatanga n'urugero avuga tara ma regions ubwo ni ama bloc urumve tuvuga ama bloc twite turebe ziri hafi turebe East Africa turebe muri Grarak tunarebe na SADC ubwabyo imyitwarire ya Félix Tshisekedi n'uburyo yagiye ahuza izimpande cyangwa satandukanye izimpande byashoboraga kuba byatera ikibazo mpamya nashidikanya yuko mu Rwanda hari hahuri mu minsi ishize ubwo hari hari uyu wa Tanzania yarahari Perezida w'u Rwanda ahari urumva East Africa yose muri rusange ifitemo abayihagarariye bafite ibyo baganiriye n'ubundi bareba kuri iki kintu cyo kuvuga ngo ni gute hatabaho ndi gukeka ko ari byo bintu byavuzweho ni gute hatabaho confrontation kugongana hagati ya East Africa na SADC se hakorwa iki ngo SADC ntive muri Republika ya Demokarasi ya Congo kubera ikiri gukorayo ariko kandi ntibiri mu kazi kayiteranya na Afrika y'Uburasirazuba. Mpamye ko rero kuvuga kuri Afrika y'Uburasirazuba utaganiriye na perezida wo mu gihugu cy'u Bugande yoweka guta Museveni ntabwo byaba byuzuye kamemo birumvikana. Ntabwo byaba byuzuye kuko Museveni ni umwe muri ba master class. bo muri aka karere amaze igihe kinini cyane ku butegetsi ibibazo arabizi yabibayemo yarwanyije ubutegetsi bw'igitugu hanyuma azi uburyo M23 kugira ngo yemere kurekuraho yari yafashe mu 2012 ari numwe mu bayigiriye inama hanyuma unarebye iyi M23 shyashya tubona yazamutse benshi bari barahungiye muri Uganda ni ikintu gikomeye kuba bavuga kuri 23 n'abayirwanya bakaba bahuye ahubwo ikintu cyo kwibaza ubwo ndi kureba ma comment abantu bagiye bavuga abakabyaga bati Félix Tshisekedi noneho niyumviye inkuru yuko agiye mu Bugande
aho araza kumererwa ate bakabihuza nuko bivuga ko anarwaye bati ndwara iraza guhita yiyongera oya ibingibi ni diplomasi sanswe wanabona Felix Tshisekedi ari we wabwiye Cyril Ramaphosa ati ibyo twarimo by'intambara reka turebe uburyo tubigendesha amaguru makeya hanyuma duce muri bare abantu ari kamunyuzeho duce muri bare abantu turebe uburyo badufasha kubona igisubizo kinyuze mu nzira y'amahoro cyane kugiye kureba na ministeri y'ubanyi n'amahanga ya Kongo Cyril Ramaphosa aza mu Rwanda nta kintu bigeze bavuga ngira ngo arabibonye ko bacecetse kandi ubushize umuyobozi wo ku rwego rwo hejuru wazaga mu Rwanda yagira cyakagirana amasezerano n'u Rwanda byatezaga saga bakabivugaho cyane ariko urumva Cyril Ramaphosa ashobora ko yaraje hari uburyo byanga byakunda avuganye nabo hakurya muri Kongo Kinshasa cyane nkasubira mu magambo yivugiye ubwe avuga ati ngiye gukora ibishoboka byose igisubizo kiganisha ku mahoro atarimo amasasu kiganisha ku bwumvikane kibe ari cyo kizaza imbere mu gukemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo rero Tshisekedi nawe nimba anarwaye ariko kurwara ni parti y'ubuzima bw'umuntu ejo bundi azaba yakize cyayorohewe ndizera ko iyo nkuru yamugwa neza kuko aka karere gakeneye amahoro patience aka karere kamaze igihe kinini cyane kari mu ntambara abaturage bapfa ibikorwa by'iterambere byarahagaze rero mu byukuri hakenewe ko wa mugana w'abayobozi bafite ijambo bafite imbaraga mu karere cyangwa se mu bihugu byabo bakoresheje imbaraga kugira ngo akarere kagira amahoro cyane ko biri burya mu murongo w'icyerekezo cya Afrika muri icyerekezo ngira ngo Afrika 60 agenda 2063 agenda 2023 2063 harimo gucicikesha imbunda rero iyo ngiyo yo kubwira iyo mu 2020 ariko ntago yagezweho kuko ubona ko ibihugu byinshi hagiye habaho intambara za hagati y'abaturage nko muri Sudani abantu barabibona ahanga mu burasirazuba bwa Kongo abantu barabibona muri Sudani yepfo Somalia ntawe yigeze ituza so rero igihe kirageze muri Sahel naho nuko igihe kirageze ko aba bayobozi bafite imbaraga barimo nka Afrika yepfo harimo ba Museveni nyine baganira ku buryo aka karere katuza tukavuga iterambere anje ngayo nguko kandi ntano wamenya burya na silence turi kubona ya Felix Tshisekedi burisho akufite ikivuze ibyo byose abavuga ngararwaye ngameza ate nta numwe urabona icyanditswe na muganga ngabari byo ashingiraho byose ni bivugwa hagati ariko muri Goma ngo habaye imyigaragambyo y'abagore ndabona ari abagore benshi bigaragambije mu mihanda inzego zishinzwe umutekano ziri kubahagarika ariko ngo barigaragambya bavuga yuko bakeneye guhabwa uburenganzira bwo gukoza ibiganza ku mishahara kuko ngo bamaze igihe badahembwa inkuru mbona iravugwa ko ngo bashobora kuba bamaze amezi agera kuri ane batari bakora ku mushahara bakaba ari abagore rero bafite abasirikare bari ku rugamba ariko anje ngira ngo nta nubwo ari abagore gusa bafite ikibazo cyo kudahembwa nubwo ari bombo nabagiye mu mihanda kuko nahoze mbona na ministre wa finance uyitwa Kazadi arimo arabivuga avuga ko hari ibibazo byabayeho anje wabikurikiranye nayo ibintu bijyanye n'imishahara n'ibibazo byo guhembwa ku bantu batandukanye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nibandi bafite ibibazo by'imishahara kugeza ubura ni mu nzego zitandukanye uriya mu ministri w'imari n'igenamigambi yavuze ko leta ibyabe ngombwa kikoresha amafaranga itari yateganyije igihe igihugu cya Kongo Kinshasa cyakiraga imikino ya Francophonie bakavuga ko hari hateganyijwe ingengo y'imari ngira ngo ya miliyoni 40 ntabwo nibuka neza imibare ariko ngo byabaye ngombwa ko akoresha miliyoni 300 ati rero ayo mafaranga nta handi yavuye twagiye tufata mu mafaranga aragenewe izindi sekteri birangira nyine habayeho ikibazo atari ku kwezi
abantu bitegure ko bongera bagaseka bongera ari umunyamakuru wacu ugivuga ngo abahembwe ngo barimo baraturima ibi eh nago kabura nago kabura ariko biba biri somehow weird kumva ko igikorwa nka kiriya cya kiriya mikino yabereye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo yirango ni ikintu kibaho gutoranywa kwemerwa kuzakiri amikino ni ibintu bibaho mbere ni ibintu biteganyirizwa bije ni ibintu bifatirwa itegurwa bikagira igihe cyitegurwa sinzi niba uyu muministri ataje kuba wenda kufasha abantu nyine kubaha pole no kugira gute ariko aha bahabayeho kurangara cyangwa se wasanga ubwo biterwa n'uburyo bw'imiyoborere y'abantu ubundi mwigena migambi igikorwa kiba cyaragenewe amafaranga runaka kandi urumva nyine hari budget iteganyijwe bari gukora ibishoboka byose iyo budget ikaba ari ikoreshwa ariko nanone igihugu ni igihugu aho kugira ngo igihugu gisebe urya hari gihe hafatwa ingamba nyine zikarishye ariko urumva kwicisha abantu inzara kuko burya nk'umuntu ukorera leta umushahara kenshi uza yaramaze kupangira cyangwa afite amadeni n'amadeni kugera ho kuguza cyangwa kujya kwikopesha ku muntu n'ubundi warusanzwe umufitiye irindi deni akenshi bari ibibazo bikomeye cyane nkeka ko ni leta nimba ari biraya asobanuye wabona hari nibindi wenda birakawa yabona ari byo bishobora kuba byatanga igisubizo wenda abantu bahita bumva ariko none twubuke ko Kongo Kinshasa ni igihugu kiri mu ntambara tubona ko kigura ibikoresho bya gisirikare bagura indege bagura imbunda bahemba abacanshuro bagira gute ibyo byose ni ibintu burya bishobora gukoreshwa kuri budget yari sanswe igenewe ibindi bintu cyangwa nk'imishahara y'abakozi bikaba byajyaho ngo wenda kubera ko ari byo leta ibona bifite priorite ariko none byakabaye bisaba ko babanza gusobanurira abantu ikintu nicyo kiba kigomba gukorwa nk'uko nahoze mbona Patrick Muyaya hari uburyo yashyizeho bwo kuzajya ngo akomunikana n'abaturage ubu buryo bwagombye kuba ari bwo buryo n'ubundi bwakoreshejwe no kumenyesha abaturage ati uku kwezi muzabona wenda kenze ni gusa cyangwa nta kintu kizaboneka kubera impamvu ABCD bikajya habona ibintu by'imyigaragambyo bikareka kuba byabaho n'icyo kibazo cy'inzara kikava cyajya ku ruhande hanyuma ikindi twavuga Ange twabura kugaruka hari inkuru twarimo tuvuga mu minsi ishize tureba muri Goma hari iminsi igera muri ibiri gutyo yakurikiranye habaye ibikorwa by'urugomo ku munsi w'ejo nibwo inzego z'umutekano hariya zafashe ababigizemo uruhare muri bo bavuga ko harimo aba FRDC ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo reka dusubire gato kuri ya nkuru twari turiho Nicolas Kazadi niwe ministri w'imari n'igenamigambi hariya muri Kongo Kinshasa ushobora kuba ministeri nyitiriwe kugira ngo abantu babyumve ariko n'ushinzwe finance hanyuma mu byo yavugaga hano yari yaganiriye na n'urubuga rwitwa Top Congo ni ikinyamakuru cyahariye muri Congo Kinshasa mu byo yakibwiye nyine harimo kuba ngo mu byo bakoresheje hano navuga ati nous avons hano navuga ngo le premier trimestre de l'année est le plus difficile ati igihembwe cya mbere burya kenshi kiragora hanyuma ati nous avons aussi connu des dépenses sécuritaires en janvier et février aravuga ati hano mu bijyanye n'umutekano hari amafaranga menshi cyane twasohoye bijyanye n'intambara twayasohoye mu kwezi kwa mbere no kwa kabiri ni bya bindi nyine navugaga igihugu buryo kiri mu ntambara hari igihe biba ngombwa kigakoresha amafaranga nyine yaragenewe ibindi kugira ngo gihangane n'intambara burya kiba cyinjiye mu bihe bidasanzwe bira bya francophonie amafaranga yarateganyijwe ariko kugira ngo igihugu gisebe ibaze wenda bari bateganyije zo miliyoni 40 bumva ko ashobora ku abakoze assessment barayikoze nabi hanyuma amafaranga bayakoresha bagasanga stade nimba bari babuze ngo bagiye kwivugurura bagasanga bazavugurura igihande kimwe kandi urumva kwakira imikino nk'ira ya francophonie ni ibintu biri mpuzamahanga kamwe bari uburyo igihugu kigomba no kwirarira kugira ngo
kigaragare neza ku rwego mpuzamahanga. Wenda ibyo nibyo umuntu yavuga nyine dépense urona akazi sobanu ariko bakabaye reyero mabara bibwiye abaturage abagenerwa bikorwa mbere kugira ngo bitegure nyine uko muri icyo gihe imishahara izaba idahari bazabasha kubanaho nubundi nabafatanya bikorwa ba mu buzima bwa buri munsi cyane aba bafasha kubaho bagurira ibintu kandi gukora koze kongera kuri icyo kintu nyine wa mugani tukagaruka no ku buso abantu cyangwa se amagambo yatangajwe n'uwo mutegetsi rero nimo mvuga kuri rero kuri muri Goma kuri ba bantu nubundi bagera kuri bangahe ndumva twabonaga ari abasore bakaba hafi mu 10 gutyo bari bafashwe navugaga yuko hari harimo aba FARDC n'ukuvuga ni ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo dushingiye ku myambaro bari bambaye ndetse n'ibyanditswe n'ibitangazamakuru ubwo bari baberetse itangazamakuru hari Goma ariko hakabamo n'abawazarendo bari bashyizwe ahabona aba bantu rero twakwibutsa abantu yuko habayeho ibikorwa byo kwica ndetse no kwiba ariko bikajyana no gukoresha intwaro kugeza ubwo hari abaturage bageze aho bavuga bati turarambiwe uburugomo rw'abawazarendo turambiwe urugomo dukorerwa n'abantu bambaye inifomo z'igihugu cyacu kugeza nubwo n'abavuze bati biranakwiye yuko ahubwo abo ba M23 twumva ngo bafata ahantu bakahafata akaba umutekano naho abaza bakahafata ariko ubwo ni biba biri gutangazwa kugeza ubu rero ngo bari gusabirwa guhabwa igihano cy'urupfu cyano cy'urupfu ariko ko abantu bakigira ngo ikintu cyoroshye ntago byoroshye burya bwana patience umujinya nta kintu utakoresha umuntu cyane umujinya ndavuga mu rwego rwo kubabara buryo umuntu akwiciye uwawe ufite icyo kintu cy'umujinya ariko uvanze n'agahinda rero n'umuntu ureba ibimaze iminsi bibera Goma hari abantu bagiye baraswa ku manywa y'inkangu abantu bakarasirwa muri karitsiye rwose zituwe cyangwa se muri Lompoe nk'ibyabaye ejo bundi kwa kane aho abantu bitwaje intwaro baje bakarasa imodoka bivugwa yuko iyo modoka yari ivuye kuri banke ubwo n'abantu bayikurikiye barasa abantu bari bayirimo barangije batwara amafaranga bari bafite ibyo rero byazamuye icyo bita mu gifaransa indignation cyangwa se umujinya ukomeye mu baturage abaturage bigoma bashyira pressure cyane igitutu gikomeye cyane kuri leta bari abasaba igihano uyu munsi ntabwo ari abaturage basanzwe n'abagize nka biro nyobozi y'akarere ka Goma y'umujyi wa Goma bakaba wenetse nkubicamo mu Rufaransa bavuga ko le conseil communal de la ville de Goma exige la plus haute peine aux auteurs de l'insécurité dans la ville nuko bango nabagize iyi conseil communal urumva nabayobozi bagize ako kanama ubwo nuko uva iyo bakoze ko ari kubyegizija nuko uvuga ni ugusaba ntago bari gusaba ubutabera ngo ubwo bubishyira mu bikorwa urumva muri Kongo hamaze iminsi havugwa ko leta yakuyeho exoneration cyangwa se kwigiza inyuma cyangwa se kureka gushyira mu bikorwa igihano cy'urupfu ubu ngubu uwagikatirwa akaba yagihabwa rero abo ngabo bagendeye kuri iryo tegeko rihari barasaba ko aba bantu bakora ibikorwa nk'ibi bigaragaza umutekano muke muri Goma bahabwa icyo gihano kiruta ibindi harimo n'icyo gihano nyine cy'urupfu ariko ibyo itegeko ibyo ni iby'amategeko umunyamategeko niwe uburana umucamanza donc umushinjacyaha arega umuntu akagenda akamushinja hanyuma urukiko rugafata icyemezo rukagena ibihano ibyo nyine ni ibintu bijyanye n'amategeko n'inkiko ariko ku rundi ruhande bari abantu bakora biriya bikorwa ngira ngo leta yerekanye abagera kuri 60 bafatiwe mu bikorwa nk'abiriya bijyanye no guhungabanya umutekano Igoma nk'uko tubikesha urubuga radio Okapi rero bari abantu ni hotel president barakekwaho ariko banafatanywe imbunda abandi barabyemera harimo abasirikare ba Congo Kinshasa FARDC hakabamo na rura rubyiruko rwahawe intwaro rwitwa Wazarendo rero mbona
n'ubuhanuzi cyangwa se ni namakenga twari twigeze kugaragaza tuvuga ngo guha abaturage intwaro kuborohereza kubona intwaro ni ikintu buri wese agomba kubonesha amaso ko kiganisha ku kuba nyine urugomo rugiye kwiyongera mu baturage kuko buryo abaho na gahunda ziri ku rwego mpuzamahanga zo kuvana intwaro mu baturage buri uzarebe muri Amerika kandi Amerika nibo bavuga yuko bafite ikintu kijyanye wenda na literacy cyangwa se n'ubumenyi ko abaturage babo baba barize baba bafite uburyo babayeho leta yasetinze baba bishoboye mu buryo cyangwa buriya ariko nabo bona yuko ikintu kitwa ku managinga criminality ikintu kitwa guhangana na nibyaha byo kurasa abantu muri Amerika birasa nibyananiranye ugira gutyo ukumva umuntu ageze gutya ngo yagize ikibazo mu mutwe niko yabyita ntago yabyita iterabwoba yari umuzungu aravuga ngo yagize ikibazo cyo mu mutwe ngo yagiye ngo kubera gahinda gakabije arasa abantu mu ishuri biganaga ariko aba barashe babapfuye undi ukumva ngo yadukanye kurasa abantu bose abonye ku muhanda ashimishwa no kumurasa so rero muri Congo igihugu kiri mu nzira y'amajyambere kirimo abantu bashobora kumara amezi ane batarahembwa nkuko twari tumaze kubivuga none harimo n'abasirikare wabye introduje mu nkuru yawe umuntu urumva kugira ngo asonzane imbunda mu ntoki ni ibintu bigoye cyane none hakazo kuba ba bantu bahawe imbunda ari abantu baraho bari basanzwe ari abaderenka nahoze nsoma inkuru yuko ngo abantu babuze akazi bagiye kwibera abawazarenda urumva rero yagiye kuba wazarenda agira ngo abone imbunda finally imbunda mufashe kubona amafaranga ibyo rero ni ibintu buri wese abona yuko byari ni ikibazo gikomeye cyane kuba abaturage buri wese ashobora kugira access ku mbunda n'aya makimbirana aratangiye tuzabona n'andarenzanga yakubera ko hari abazica abandi kubera ko bafitanye ikibazo wavugaga kuri insécurité muri Goma uyu munsi hari abantu babiri babonye ahantu ngira ngo ni muri territoire ya Nyiragongo barabisha abagabo babiri urumva ubwo bagiye kwa abantu 12 bishwe mu gihe gitoya cyane mu minsi icyumweru kitaranashira aho ngaho mu mujyi wa Goma urumva birasaba iki birasaba ko buri wese ugenda muri Goma buri wese utuye Goma yitwararika kuko ubugizi bwa nawe buri ku yindi level ufite amafaranga biragoye kuyagenda na ufite ama agent bacuruza amafaranga ubu buryo bwo guhererekanya amafaranga kuri telefone ni bamwe muri target hanyuma twara abantu ku moto abamotari ni target nk'ejo hari umumotari bafasha abantu bafite imbunda bareye mutunga bamwambura moto ariko ntibamwica urumva nawe ni target kuba muri Goma biragoye niyo mpamvu ubona aba bayobozi bagize nyobozi y'akarere basabye nyine ko hajyaho ibihano bikomeye kugira ngo wenda bibashe guca intege abarimo bakora ibikorwa by'urugomo mu mujyi wa Goma uracyakurikira Connection TV ku murongo wa YouTube uri kumwe n'Uwiringimana Patience ndetse na Angelique Atangimana umunyamakuru w'Umuseke turimo turaganira dusesengura turabageza amakuru ari kuvugwa Ange Eric Atangimana hoze mbona amakuru aturuka hariya n'undi muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo jo twemo tuvuga yuko ingabo za MONUSCO ziri mu myiteguro n'umundi yo kugenda bavuga ko iza abashinwa zirimo ziritegura kugenda nazo ahoze mbona bari kugaruka ku zindi nkuru zivuga ko hari abagiye uno munsi nanone ariko reka nze nyicishe mijisho neza ndebe bavuga ko ariko bakagaruka ngo ku modoka zabo ngo zatanzwe umunyamakuru wayanditse witwa Juste Kabumba uje mukurikira ndamukurikira numwe mu batanga makuru hari ya murasazo bwa Kongo ariko attention hari igihe ajya atanga makuru atariyo ashingiye ku maranga mutima wenda ingabo zagiye rero uno munsi nizo nabahinde
bari bari muri MONUSCO nubundi ariko akavuga yuko ngo hari imodoka zigera kuri 50 ngo n'esheshatu ngo batanze nka kado ngo bakazihera M23 wakavuga yuko ngo M23 nyine ifatanyije na FA na RDF ati bahawe kado y'imodoka munyamakuru yahise afotora noneho afotora ibimodoka hano ibimo kukiba byarashaje ibintu imodoka rano uko babihora mu misozi bo izo ni imodoka ngira ngo zafatiwe rwindi hari mu gihe gishize abasirikare ba MONUSCO bari bari ahitwa rwindi na Nyanzare barahavuye hashize igihe gitoya M23 imaze kuhafata ngira ngo nizo modoka nizaho rero ngo hari ikinyamakuru ngira ngo kitwa Reclus cyo mu burasira cyo muri Congo cyanditse ko MONUSCO barimo bava hari ya rwindi basigiye inyeshyamba za M23 imodoka zigera kuri 50 n'esheshatu ndetse n'imashini za zitwa groupe électrogène cyaze imashini zishobora gutanga amashanyarazi zibarirwa muri 20 na izo ibyo byose rero M23 ngo yarabifashe kandi ngo byari bizima bo bakavuga yuko ari kado MONUSCO yahaye M23 ariko icyo mbibonamo ni uburyo bwo kuzamura urwango kuri MONUSCO cyangwa se kwereka abaturage ko MONUSCO irimo igenda ariko yari ifite uruhande bogamiyeho yakoranaga n'umwanzi muri ayo magambo kuko MONUSCO yivuga ko iva hariya za rwindi nejo bundi bavuye hano isake bavuga yuko bahavuye ku bwumvikane n'inyeshya na FARDC n'igisirikare cya Congo Kinshasa FARDC nano ndimo ndabona inkuru nubundi yanditswe ko MONUSCO inyomoza amakuru avuga yuko yahaye imodoka M23 iyo nkuru ivuga yuko reka ndebe kote burya kote niho haba harimo inkuru hano baravuga ngo aucune donation n'a été faite nta mpano nimwe yigeze iba les véhicules laissés sur place sont des épaves non fonctionnelles nkuvuga ngo nibimodoka byari bimaze igihe biparitse aho ngaho bitagikoreshwa Toutes les armes, munitions, équipements spécialisés, y compris les communications et les surveillances, les véhicules et les générateurs en état de marche, ont été retirés avec succès de bases de Rwindi et de Nyanzare. Nibyo byabindi navugaga hano baravuga ngo ikitwa intwaro, amasasu n'ibindi bikoresho byihariye biba bifite akazi kihariye ibyo bita equipement spécialisé harimo ibijyanye n'itumanaho ibijyanye no kugenzura ikirere ibyo bita equipement de surveillance ama kamera n'ibiki ibyo byose ibyari bishoboye gukora ibyari bigikoreshwa hano MONUSCO bavuga ko byose babashije kubikura kuri base bari bafite ya Rwindi na Nyanzare rona ni namakuru amaze igihe kuko bahavuye hashize igihe gitoya inyeshyamba za M23 zihafashe rero ndabona abanyamakuru ibyo bavuga burya kenshi ntago byose wabifata nk'ukuri ariko sesure hari ibikoresho wenda bitari bigikoreshwa ariko byasanwa wenda tuvuge gutyo byasigaye bien sûr M23 ashobora kuba barabifashe kuko hari video yagaragaye yacaracaye abantu bunumva bavuga nk'ikinyarwanda cyakindi cyara muri Congo barimo bavuga yuko batangara bati dorerebe izifunguzo basize atirebe ibikoresho byose basize so ngira ngo nibyo ngibyo byateye abantu kwibaza ariko MONUSCO yasigiye ibyo bikoresho inyeshyamba za M23 ariko hanagaragaye amashusho yandi MONUSCO barimo bapakira ibishoboka byose kugira ngo babivane hari kindi abantu bagomba kumva ni iyi ni MONUSCO ni organisation iba ishingiye kuri UN
ibyo baba baraguze babifite manda y'igihe runaka bikoreshwa bikarangira ntago bajya kugugurana n'imodoka byatobotse amapine bitakibasha kugenda no ibyo nyine barabisiga bagiye kugenda abantu bakibonera amaboro bajya kubi bahita babitwara bakajya kubikoramo inyuma aye guko Angelica tanga imana ngiye ngo turi kugana ku musozo ariko nitwabura sintamakuru namakuru yo ku rugamba wamenyerana ko ndahoze ndeba nchakisha hano hose ngo ndebe ko hari cyo urugamba ruri kuvuga naryigeze ari gutakara mu matwi cyangwa urebeho wakurikiye urebe amakuru y'intambara amaze iminsi hacecetse nta mirwano yari imaze iminsi ihari ariko hari amakuru avuga ko uyu munsi imirwano ishobora kuba yabereye muri axe yahitwa Kiroshe hafi yahitwa Zashasha ibyo ni amakuru nagiye mbona ku mbuga nkoranyambaga ariko nta bijyanye wenda na bira yaba bahagenzuye yaba bagize gute n'ibya bindi by'amasasu wenda abantu bashobora kuba barasana bari kure turimo turagara ku musozo hari video ya nyakubahwa perezida w'igihugu cy'u Burundi nigeze kubona Evariste Ndayishimiye yibere kumwe n'abaturage abarimo baboha ibiziriko video niyo yabonye abantu benshi bayikozeho commentaire bavuga bati cyakora uyu mu perezida w'igihugu cy'u Burundi afite umwihariko we wo kwegera abaturage muri buri rwego rwose baba bariho kandi byakora ntabwo atana n'umugore we umugore we bari kumwe niba ari guhinga bari guhingana niba ari kuvoma baba bajyanye kuvoma ati uyu mu president afite specialité cyane yo kwegera abaturage mu bikorwa barimo babuhikiza riko ndabona video se nyibona umuturage rwose wambaye nibirenge mubwira ati bohikiza riko kubona kubaho biragoye kugira icyo mbivugaho ariko nka comment yanjye mbona ni iyo umuntu ashaka kugira ngo abane agire popularity kumenyekana cyane kuvugwa gukundwa n'abaturage yisanisha n'ubuzima bwabo iyo umuntu ari umuntu ukomeye akaba abasha kujya mu murima hasa gahingana n'abaturage akaboha ibiziriko nyine urumva ni ibintu bidasanzwe nubwo wenda ari ubuzima umuntu yabaranyuzemo ariko ku bijyanye no kuba ari perezida njye mbona ntago ari ikintu nashyigikira kuko perezida aba akwiye gukora igikorwa nyine kireba igihugu cyose muri rusange nimba ari umuganda la sava nimba perezida ari mu muganda akanahatangira ubutumwa bureba abantu bose mbona kuba yajya kureba umuturage nka individu nta gaciro kanini cyane nabiha hanyuma nyine kindi president ntagara kubaha ibiziriko president no kureba nyine politique iri wenda yafasha abaturage gutera imbere mu buryo bwihuse biriya byo mbibona nyine nka just a joke ni uburyo bwo gufata abaturage mu mutwe kubereka yuko nta buzima bubi utabamo kuko ntago ari icyo cyonyine akora yigeze no kujya kugura inyama muri busheri kugira ngo mwibagire ubona ry'ahantu ha donc ntabwo bijyanye n'igihe comparativement kuko urumva hisi igeze buryo ari standard ibintu bigomba kuba biriho ahantu babagira inyama hakwiye kuba ari ibi n'ibi ugurisha inyama akwiye kuba yambaye taburiya agomba kuba afite isuku ibintu nk'ibyo ngibyo ari muri iyo cadre yo kujijura abaturage no kubereka ko ari standard runaka bagomba kuvaho bakajya ku rundi rwego ibyo birumvikana ariko nk'ara ko ibiziriko nabibonye bien sûr abaturage banakoma amashyi cyane ni byiza kugira ngo abaturage abone yuko uri ku ruhande rumwe nabo uri ku rwego rumwe nabo ariko perezida ni urundi rwego perezida ni umuntu uzana ibitekerezo bishyashya agahindura imyumvire y'abaturage wenda madamu we Angeline baba bari kumwe nyine bagenda baganira se wigeze umenya ko uyu mugore wa nyakubahwa Evariste Ndayishimiye bana we yari umusirikare ukomeye yari umuretena mu gisirikare bari kurabizi ko baciye mu ishyamba yahoze nawe arimo buriya mu mugeshi cyane nahoze ndebe interview ari kuvuga ati ntaraba umudemobe
Je nta kintu waza kumbwira. Eh ya ni nayo mpamvu ngira ngo wanabakora ibikorwa nyine byo kujya hariya mu baturage bagiye ku butegetsi bazi ubuzima bwose baraciye mu buzima bwo kubabara bwo kugakinyeshyamba burya inyeshyamba nyine iba yarahumuye ariko apretune n'abaturage b'u Burundi na nyine bazi neza imibereho ya Kirundi y'umurundi wo hasi bona yuko banajya banakoma president Ndayishimiye yigeze kugaragara avuza ingoma rero kandi ubona yizihiwe ubona nabizi kwa kundi bavuza abakaraza bahari abavuza ingoma baka agatamba ingoma rero madamu we Cécile yanyuze mu gisirikare ariko ni fast lady wagomba kujya noneho mu mishinga yayindi izamura abaturage izamura imyumvire ibafasha mu burezi wumvise ngo president yatashye wenda igikorwa runaka kiterambere rya rusange akahavugira ijambo wenda kanakira ibibazo by'abaturage la sava ariko karako kubanga wenda yahuye n'umuntu ku giti cye yasuhuje umwana mu muhanda kubera ko ari president none we ntafite abana se Angelique Atagimana ndamushimiye cyane kubwo umwanya yaduhaye kugira ngo tuganire nshimire buri wese watukurikiye muri iki kiganiro uko kingana nshimire buri wese wakoze subscribe na utarayikora bishobora kuba ari kuba wabyibagiwe reka mbikwibutse bikore subscribe ni ingenzi kugira ngo iyi channel yacu ibashe kugenda izamuka biduhe n'imbaraga na morale byo gukomeza gukora jyewe ugushimira nitwa Uwiringiyimana Patience nkwifurije kugira ibihe byiza no kunyurwa na gahunda zose urimo muri aka kanya.